Reka dutangire tubasuhuza kandi tubaha ikaze bakunzi b'iyobokamana TV. Ni kwa kundi mumenyere ko tugira gutya tukazana abakozi b'Imana batandukanye, maze tukabasha kuganira nabo bakabasha kutubwiriza ijambo ry'Imana mu buryo butandukanye. Murabona ko turi kumwe n'umukozi w'Imana. Reka dutangire tumuhe ikaze ku iyobokamana TV. Mwiriwe neza kandi muraho. Mwiriwe neza Joel. Amakuru amakuru. Amakuru ni meza. Twishimiye cyane kwakira ku iyobokamana TV nyarwo n'ubwa mbere tukwakiriye. Amina n'ubwa mbere. Wari waragiye he? Ni gihe cy'Imana cyari kitaragera. Ndavuga ngo mbere y'igihe si igihe, na nyuma y'igihe si igihe, ahubwo Imana ikorera igihe mu gihe cyayo. Amina, uko niko kuri ku ijambo. Ni byiza cyane rero, ngira ngo mwatangira mwibwira abantu badukurikiye kugira ngo bamenye ngo tugiye kubana nande muri ibi bivuga butumwa. Amazina yanjye ni Pasteur Ntakiruta Imana Valentine, ndi umubyeyi ufite abana 8. Yesu yangiriye ubuntu ampa kubyara. Mfite abahungu 6 n'abakobwa 2. Nkaba ntuye hariya Kabeza, Yesu aduhana umugisha mu mujyi wa Kigali kubera Imana. Ubona wari ubikwiye gutura mu mujyi wa Kigali? Ntabwo nari mbikwiriye, ni ubuntu nagiriwe n'Imana. Ni ubuntu. Iyo ni ubuntu. Yes, mwabyumvishe rero, tuba dushima Imana iyo twibutse aho yadukuye maze ikadutuza mu mujyi wa Kigali, tukaba tuguwe neza cyane. Pastor Valentine ni ubwa mbere tumwakire ku iyobokamana TV. Uyu mumama ni umuntu ufite ubuhamya bukomeye cyane, ni umuntu Imana yagiriye neza imunyuza mu bikomeye kugira ngo imukomeze azaba nuko akomeza abandi, kuko niko bavuga ubu ngo ngiyo Imana ishaka kuza gukoresha ibintu bikomeye, irabanza ikagucisha mu bikomeye, maze ibyo bikomeye yakunyujijemo bikagukomeza, noneho sasa rero ukazaza gukomeza. Uko niko kuri ku ijambo. Noneho rero ni umuntu urimo umwuka w'Imana, ubu umuvuga butumwa bwiza bwa Yesu Kristo akoresheje ijambo ry'Imana, akaba umuhanuzi w'Imana, ni umukozi w'Imana uhanura, nanjye ubu ngubu mbona twicaranye gutya nonaha amaze kumpanurira ibintu bikomeye, kandi ndizera yuko bizasohora nk'uko ijambo ry'Imana rivuga ngo hahirwa umuntu wizera yuko ibyo yabwiwe n'umwami Imana bizasohora akagira gukiranuka mu gihe abitegereje. Icyo ngiye gukora rero, yambwiye ko uyu munsi adashaka gutanga ubuhamya, ko ubuhamya buzamugarura, ahubwo agiye kudufasha mu ijambo ry'Imana uko yabiteguye. Reka musengere muragize Imana kugira ngo imuhereze imbaraga n'amavuta maze atubwirize ijambo ryayo. Reka dusenge. Mana, mu izina rya Yesu Kristo turi imbere y'ubwiza bwawe, turagushimye ko uri Imana ikiranuka muri byose ku buntu n'inama zawe utugira. Uyu umujakazi wawe agiye kuvuga ijambo ryawe. Ni umwana w'umuntu yambaye inyama n'amaraso rwose, nta nubwo yabona icyo abwira umuntu, nta nubwo yabona icyo atinyuka kubwira abantu bakurikira iyobokamana TV. Ariko reka kubera impano ubundi wivugire Mana, unyuze ijambo rye Data wera muri we, maze rigende rikore icyo rishaka mu mitima y'abantu, aho kugira ngo rikore icyo ashaka we mu mitima y'abaryumva, ahubwo risohoze gukiranuka kwaryo. Izina ryawe rishyirwe hejuru, ngaho bana nawe rero kandi umwiteho, ni izina rya Data twese ry'umuntu n'umwuka wera. Amen. Amavuta y'Imana rero nabane namwe, akorane namwe, muze no kwibuka kandi gusoza mutanga nimero yanyu ya telefone kugira ngo abashaka kubavugisha babe babavugisha, naho ubundi njyewe ntabwo ndi bugabuke. Imana nibahe umugisha cyane. Amen. Mukozi w'Imana Joel, Yesu aguhe umugisha. Urakoze kunyakira kuri iyi televiziyo. Shimye Imana kwibokamana TV. Ndanezerewe umutima wanjye, umuririmbyi yaravuze ngo neshejwe n'Imana mu mutima wanjye, ngo n'umuriro w'ijuru urimo. Imana ishimwe cyane. Yavuze ko ndi umumama rero, Imana yagiriye neza, ufite ubuhamya bwinshi. Nibyo koko, Imana yangiriye neza, ntabwo nari ubwoko yampinduye ubwoko, ntabwo nari inkwiriye yampinduye kubukwiriye, ndetse sinari inkwiriye n'uyu murimo, ariko Imana yarandebye ibona ko ndi uwo kwizerwa, ingabiza uyu murimo. Imana ishimwe cyane. Bitari ubwoko yabihinduye ubwoko, utari umuntu yamuhinduye umuntu, utari kubaho yamuhaye kubaho, wari uwo gupfa yamuhaye gukira. Imana ishimwe cyane. Ijambo ry'Imana ashaka ko tuganira ku uyu munsi, ndashaka ko tuganira ku ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya Rusi mu gice cyaho cya mbere. Turahera ku murongo wa 11, turasoma kugeza ku murongo wa 19, ku nkuru z'umudamu bita Naomi na Rusi na Orupa, abakazana be. Imana ishimwe cyane. Yewe ubasuhuza, nanjye Yesu yangiriye ubuntu, ngeze kure nari ngowe, nari naniwe, nari nsumbirijwe, nta epfono na uruguru nari mfite, nta buhungiro nta n'ubutabazi nari mfite. Ariko njya nibuka igihe kimwe nshyize igihe kumena amatwi mbwira Imana ngo, Mana, numba barira ukanyiza inkoni sinongere gukubitwa, nanjye nzagukorera. Ntabwo rero nari nzi icyo nzakorera Imana. Imana irabyumva, irabikora, nyiyoroherezamo. Hanyuma irangije arampamagira ambaza ngo, uri kunkorera iki ko wambwiye ko ningutabara nkagukiza inkoni uzankorera? Imana ishimwe cyane rero ko yabikoze kandi kiyubahisha. Nongeye gushima
nshima Imana cyane kubera yuko yankuye ahantu hakomeye cyane. Tugiye kuganira ku nkuru z'uyu mugore Rusi. Uyu mugore Rusi ntabwo yari ubwoko bwo kwinjira mu bwoko bw'abayuda. Ntabwo yari umuntu wo kuba mu Bisirayeli, ntabwo yari umuntu wo kuba mu Bayuda, cyane ko yaturukaga mu bwoko buvumye, mu bwoko budafatika, mu bwoko bwavuye mu cyaha. Imana itugiriye neza cyane. Niyo mpamvu nkunda uyu mugore. Imana yo mu ijuru iramureba, irangije iravuga ngo ukwiriye kuva mu bwoko bw'Amowabu ukinjira mu bwoko bwanjye, kandi muri wowe hakazakomokamo abami n'abatware. Imana ishimwe cyane. Bene data n'inshuti bakundwa bari mu bihugu bitandukanye mu migabane y'isi, ndabashuje mu izina rya Yesu, ngira nti amahoro y'Imana be muri mwe. Abari mu Rwanda ndabashuje, bari ku mugabane wa Amerika, Uburayi, Australia ndabashuje, ku mugabane wa Afurika ndabashuje, ku mugabane wa Aziya ndabasuhuje. Umuntu wese unkurikiranye ndamusuhuza mu izina rya Yesu Kristo, ngira nti amahoro y'Imana be muri we. Kandi nsuhuza n'abandi bazumva ivugabutumwa ryanjye. Imana ibahe umugisha. Murihangana rero. Umuririmbyi yaravuze ngo ntabwo ndi intyoza, sinzi no gushyomoka, ngo ariko mpamyaho Yesu yankuye. Imana ishimwe cyane. Ntabwo rero ndi umuhanga mu kuvuga, nta nubwo ndi intyoza, cyane cyane ko ariyo ntibitangira kunabikora hano ku ivugabutumwa rya televiziyo. Nari nsanzwe ndi umuvugabutumwa, ndi umupasiteri, ariko uko biri kose umwuka w'Imana aranshoboza, Imana irabana nanjye. Reka dusome ijambo ry'Imana nk'uko twabivuze mu gitabo cya Rusi, igice cyawo cya mbere, umurongo wa 11 turawusoma, tugeze ku murongo wa 19. Murihangana. Ni amagambo atari maremare kandi nayo si n'amagufiya, ariko ukunda ijambo ry'Imana. Reka dusome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Rusi yanga gusiga nyirabukwe, ariko njyewe umutwe w'amagambo nawise ngo komatana n'Imana mu gihe gikwirika guhindurira amateka. Imana ishimwe cyane. Naomi arababwira ati, bakobwa banjye nimusubireyo, niki kibashakisha kujyana nanjye? Hari abandi bana mfite munda ngo bazabe abagabo banyu. Bakobwa banjye nimwigendere musubireyo, kuko ndenze urucyuriro. Navuga nti ndabyiringiye, ndetse naho nabona umugabo iri joro nkazabyara abahungu. Ibyo byatuma mubarindira kugeza aho bazakurira, ibyo byatuma mudashaka abagabo, bye kuba bityo bakobwa banjye, kuko mbababarira cyane. Erega Uwiteka yabanguriye ukuboko kundwanya. Barongera batera hejuru bararira. Orpa asoma nyirabukwe, Rusi we amubaho akaramata. Naomi aravuga ati, dore mukamugabo wanyu asubiye mu bwoko bwabo no ku mana ye, nawe usubireyo ukurikire mukamugabo wanyu. Rusi aramusubiza ati, winyingingira kugusiga no gusubirayo ngo ne kugukurikira, kuko aho uzajya ariho nzajya, kandi aho uzarara ariho nzarara. Ubwoko bwawe nibwo buzaba ubwoko bwanjye, Imana yawe niyo izaba Imana yanjye. Aho uzagwa niho nzagwa bahampambe. Nihagira ikizantandukanya nawe atari urupfu, Uwiteka azabimpore ndetse bikabije. Abonye yuko amaramaje kujyana nawe arorera kubimubwira. Nuko bombi barajyana bagera i Betlehemu. Bagezeyo abo mu mudugudu bose bahagarikwa imitima n'abo bagore, barabazanya bati, uyu ni Naomi se? Yesu ashimwe cyane. Nimwakire neza ijambo ry'Imana. Dusomye inkuru z'abagore batatu barimo Orpa na Rusi, abakazana ba Naomi. Uyu mugore Naomi yari atuye mu mudugudu w'i Betlehemu mu gihugu cy'i Buyuda. Uyu mugore igihe kimwe ngo inzara iza gutera muri kiriya gihugu, muri uriya mudugudu, inzara iratera, inzara iba nyinshi. Noneho biba ngombwa yuko yari afite umugabo bitaga Elimeleki. Elimeleki yigira inama mu mutima we, arangije abwira umugore we, abwira n'abahungu be, arababwira ati, dore mu mudugudu wacu, mu gace kacu, mu gihugu cyacu hateye inzara, kandi iyi nzara ntitwashobora kuyihanganira. Nimucyo duhaguruke, mpagurukane nawe madamu wanjye n'abahungu bacu uko ari babiri, Maharoni na Kiliyoni, tugende
tujye ahantu tuzabona ubutabazi, tuzabona ibyo kurya, tuzabona ibyo kunywa. Mu muco wa kera iyo inzara yateraga abantu barasuhukaga. N'uyu munsi kandi iyo umuntu atuye mu gace kadahinga, mu gace kateza, mu gace n'inzara, iyo yumvise amakuru y'undi mudugudu urimo ibyo kurya, urimo ibyo kunywa, urimo akazi, arasuhuka akagenda akajya gukorera amafaranga. Imana ishimwe cyane. Hakaba igihe asiga urugo, hakaba n'igihe arujyana. Ariko uyu mugabo abimerekiwe ntabwo ariko yabigenje ngo asiga umugore inyuma cyangwa siga abana, ababwira ati ndagiye ngiye guhaha nimbo nihaho nzatahuka. Ahubwo yaricaye yigira inama mu mutima we, arangije atumira umugore we bajya inama, atumira abana be bajya inama, bahitamo kuhaguruka bagasuhuka. Uyu mugabo rero asuhukana n'umugore we n'abahungu be uko ari babiri ngo bajya mu gihugu cy'Imewabu. Imana itugire neza cyane. Bageze mu gihugu cy'Imewabu barahinga, bakorera amafaranga, babaho, bararya, baranywa, bamererwa neza. Ariko nubwo bari bamerewe neza, bari mu gihugu kitari ikiwabo, nubwo bari bamerewe neza, tuteje sire fore grom, bari ahantu batashoboraga kubona umugeni wo mu bwoko bw'iwabo. Imana itugire neza cyane. Bari ahantu badashobora kubona umukobwa mu bwoko bw'iwabo. Ngo igihe kiragera rero, nubwo bagiye basuhutse bahunze inzara, bakabona ibyo kurya n'ibyo kunywa, ariko hari ikintu batigeze bahabona. Ntabwo bigeze bahabona abageni bo mu bwoko bw'iwabo. Kandi byari ngombwa yuko aba bahungu be bagombaga gukura bakarongora. Igihe kiragera uyu mugabo ngo abimereke arapfa. Abimereke amaze gupfa, hasigara umugore we Naomi n'abahungu be babiri. Abahungu be nabo bakenera kurongora. Imana itugire neza cyane. Abahungu bamaze gukenera kurongora, babwira mama wabo Naomi bati dukeneye abagore, turabigenza gute mama? Bakoze ikiganiro nk'uko umubyeyi wasa kuri ikiganiro n'umwana umaze gukura. Mama wabo nta kindi yagombaga kubakorera, ntabwo yagombaga kubabonera umugeni uturutse mu bwoko bw'iwabo. Ibyo bintu byatumye rero ngo aba bahungu barongora abagore b'abanyamahanga. Imana itugire neza cyane. Nta kiza kiba mu buhungiro bene data. Nta kiza kihaba. Nta kiza kihaba. Usibye ko Imana yakunda ikakugirira neza, ariko nta kiza kiba mu buhungiro. Ngo barangije arongo, umwe arongora umugore bita Rusi, undi arongora umugore bita Orpa, ariko ntibagirira umugisha ku mana ngo babone urubyaro. Uyu muhungu Maharoni na Kiliyoni bapfa ngo batabyaye, batabyiranye n'abagore babo, bivuga ngo bapfuye ntacyo basize. Imana itugiye neza cyane. Umutwe w'amagambo nawise ngo umugambi w'Imana ku muntu, umugambi w'Imana ku muntu umuterura mu muryango we ikamutereka ahandi. Umugambi w'Imana ku muntu umunyuza mu bikomeye, ariko ukazamugira umuntu ukomeye. Nanjye umugambi w'Imana wanyujije mu bintu bikomeye, mu bintu by'umubabaro, mu bintu by'agahinda, ariko ku iherezo nza kumenya ko ari umugambi w'Imana. Iyo ntanyura mu bibazo nanyuzemo ntabwo nazaga kumenya Imana. Iyo ntanyura mu bibazo nanyuzemo sinazaga gukomera. Iyo ntanyura mu bibazo nanyuzemo sinazaga kwinjira muri Kigali ngo nyituremo. Iyo ntanyura mu bibazo nanyuzemo ntabwo nazaga kumenya agaciro ko kumenya Imana. Imana itugire neza cyane. Ngo barahaguruka rero. Rusi arahaguruka, Naomi arahaguruka, basanga nyirabukwe baraganira nk'uko bari basanzwe baganira, nk'abakazana nyirabukwe. Ariko Naomi aza kumva inkuru, azumva yarapfakaye, azumva ari iciki, azumva nta mugabo agifite, azumva nta bana agifite, azumva asigaranye abakazana b'abanyamahanga. Ngo arangije ngo ateranye abakazana be, abakazana barabatumira, baricara bagirana ikiganiro, baraganira. Nibwo twasomye aya magambo, aterura amagambo abwira abakobwa be aribo bakazana be. Imana itugiye neza cyane. Kubera ko yari yamaze kumenya amakuru, hari amakuru yari yamaze kumva, hari amakuru yari yamaze kumenya, yari yamaze kumenya neza yuko inzara yashize mu mudugudu w'iwabo, inzara yashize mu gihugu cy'iwabo, inzara yashize mu murenge wabo, inzara yashize muri prefecture yabo. Imana itugiye neza cyane. Ngo yumva amakuru yuko i Yerusalemu inzara yashize, yumva amakuru ko Imana yahagiriye neza, yumva amakuru ko imvura igwa, yumva amakuru ko bahinze bakeza, yumva amakuru ko abantu bari guhaha ibintu bikemera. Imana ishimwe cyane. Ngo arangije yigira inama mu mutima, ngo aravuga ngo mbese uyu munsi wa none ko nice muri iki gihugu cy'Imowabu, nkaba nta mwana mpafite, nkaba nta mwuzukuru mpafite, nkaba naragiriye umugisha ku Mana, aba bakobwa banjye bakazana bakaba batarigeze babyara n'abahungu banjye, ngo mvuge ko nzitiwe n'abuzukuru sukuru, none wabahamagara nkabatumira nkabasezerera, narangiza kubasezerera ngasubira mu mudugudu iwacu, hanyuma abakobwa nabo bagasubira mu mazu iwabo kwa base na ba nyina, bakongera bagahirwa bakabona urushako ko bakiri batoya. Yigira inama mu mutima kandi yumva iyi nama niyo. Ngo arangije arabatumira, amaze kubatumira baricara baraganira, arabwira ati rero bakobwa banjye
mwakoze neza kubana nanjye, mwakoze neza kwemera abahungu banjye, mwakoze neza kwemera kumbera bakazana, ariko noneho dore igihe kirageze ngo nsubire ku mana yanjye, kandi subire mu bwoko bwanjye, kandi subire mu muryango wanjye, kandi subire mu mudugudu wanjye, subire mu gihugu cyanjye. Imana yo mwijuye tugirire neza cyane. Arangije arabwira ati noneho bakobwa banjye sinabasabira umugisha nk'abakobwa bambere abakobwa beza, mugasubira mu mazu y'iwanyu ku mana y'iwanyu, mukazahirwa mukazongera mukabona abagabo shaka mukabyara mugaheka mugatunganirwa. Ngo abakobwa Orpa na Rusi barabyumva, bamaze kubyumva ngo batera hejuru bararira, bararira kuko bari bakunze Naomi, bari bakunze nyirabukwe cyane, ntabwo bifuzaga kumusiga, ntabwo bashagaka kurekurana nabo, yari yarababereye umubyeyi mwiza. Imana itugire neza cyane. Ikirenze kuri icyo, yari umupfakazi nkabo, ariko ntabwo yabariye mu bupfakazi, ntabwo yababereye umubyeyi mubi. Yahoraga baganiriza, yahoraga babwira iby'Imana y'iwabo, yahoraga babwira iby'amateka y'Imana y'iwabo, yahoraga babwira iby'amateka y'Abisiraheli. Muri uku kuganira nabo bari barumvise amateka y'iwabo, bari barumvise amateka y'Imana ya, bari barumvise iburyo ubuzima bw'Abisirayeli babagaho. Imana ishimwe cyane. Ngo batera hejuru bararira bagira umubabaro. Buriya gutandukana n'umuntu ukunda biragora, gutandukana n'umuntu mwabanye neza biragora. Imana itugire neza cyane. Ariko mu isi niko biba, hari igihe biba ngombwa ko mutandukana, utabishaka cyangwa batabishaka, ariko mugatandukana. Imana idutabare. Bene Data, ntabwo byari byoroshye kuri Rusi na Orupa na nyirabukwe na wowe. Na Naomi nibaza yuko umutima we karagahinda, yibazaga uburyo ki agiye gutugera. Yavuye iwabo atari incike, yavuye mu mudugudu w'aba afite umugabo, yavuye mu mudugudu w'aba afite abasore babiri, ariko yaragiye kuwusubiramo ashaje. Ikindi yaragiye kuwusubiramo nta mwana asubiranye yo nabo, yaragiye kuwusubiramo ari umupfakazi kandi ari incike. Ntabwo cyari ikintu cyari cyorohe Naomi na gatoya. Yibazaga ubuzima agiye kujyamo, yibazaga imibereho agiye kujyamo, yibazaga uburyo azatunguka mu muryango yavutsemo cyangwa yashatsemo, yibazaga uburyo azatunguka mu gace yatuyemo. Imana itugire neza cyane. Ikindi kandi yari akuze uyu mubyeyi, ntabwo aragifite imbaraga zo kuzacuruza, ntabwo aragifite imbaraga jesire fore grome zo kuzajya mu murima ngo ahinge, nta n'uwari kuzamuhingira yari afite. Imana itugire neza cyane. Ntabwo byari ibintu byoroshye kugira ngo nawe umafate icyemezo cyo kujya gusubira mu muryango w'iwabo kandi asezerera bakazana be. Ikindi cya kabiri, yatekerezaga ko naramuka afasha bakazana be akabasubizayo bakiri batoya bizabagora, kuko ntabwo yagombaga kongera kubyara ngo abahereze abagabo. Ikindi cyari gikomeye kurutaho, aba bakobwa bari ubwoko bubi, bari ubwoko bubi bwaturutse mu bantu bakoze ibyaha, bari ubwoko bwaturutse kuri Loti n'abakobwa be. Igihe Loti yari yarahunze ahungishwe na marayika agahungira ku musozi Imana itashaka ko ahungiraho, yagerayo abakobwa be bakabura abagabo kuri ako gasozi, bikaba ngombwa yuko bajya inama yo gusinziriza papa wabo ngo buri mwana akaryamana na se buri joro abatera amada. Aya mada rero aba bana bavutsemo nibo biswe Abamowabu, nibo bahindutse ubwoko bw'Abamowabu. Murumva ko aba bana ubu bari baravutse mu muryango w'ubuvumye, bari baravutse mu bwoko buvumye, bari baravutse mu muryango utemewe n'Imana. Ariko Imana ishimwe kubera yuko abavutse mu miryango mibi Imana natwe yaratumenye, abavutse mu buzima bubi Imana yaratumenye, abari batagombaga kuba abantu Imana yatugize abantu, abatagombaga guhinduka ubwoko Imana yaduhinduye ubwoko. Imana ishimwe cyane. Naomi arabinginga. Twasomye amagambo ababwira ngo yababwiye n'uburyo kiyacuze kandi arenze urucyuriro atakongera gushaka, ndetse nabwo ati niyo nashaka narenze kubyara naracuze, ntabwo nakongera kubyara ngo mbyara abahungu. Aravuga ati mbese naramuka mbabyayeho mwabarindira, mwarindira igihe abo bahungu bazakurira, nimushake bakaba ari bo bashaka. Arabwira ati bakobwa banjye ibyo nibikabeho, nimusubire ku mana y'iwanyu, musubire mu mazu yo kwa baso, muhirwe mubone umugisha mwongere mushakwe. Ngorupa arabyumva cyane, Orupa arabyumva cyane, abitekerezaho, afata umwanya wo kubitekereza, atekereza ku magambo nyirabukwe bakundaga nawe wabakundaga avuze. Aravuga ati ibintu rero mabukwe avuze ni ukuri, birakwiriye yuko subira iwacu, ngasubira ku mana y'iwacu. N'ubundi nari navuye mu muryango nshaka mu wundi bitari byemewe,
ariko ku mana burya haba hari umugambi w'Imana ngo arangije asoma nyirabukwe arangije aragenda Imana itugiye neza cyane ariko ngo rusi we twasomye amagambo hano rusi we ngo yanga gusiga nyirabukwe Imana itugiye neza cyane iyo dusomye ku murongo wa 16 hatubwira amagambo Lucy yashubije nyirabukwe Naomi igiye nyirabukwe Naomi yamubwiraga ati dore mukamugabo wanyu asubiye ku mana ye asubiye mu muryango we nawe ndakwinginze mukobwa wanje subira ku mana y'iwanyu kandi usubira ku muryango wawe mu nzu y'iwanyu uzongera uhirwe hari amagambo rero Lucy yashubije Naomi yateye Naomi guceceka ntiyabakingingira Lucy gusubirayo aramubwira ku murongo wa 16 kumanuka aramubwira ngo Lucy asubiye musubiza ati winyingingira gusubira kugusiga no gusubirayo ngo ne kugukurikira kuko aho uzajya ariho nzajya kandi aho uzarara ariho nzarara ubwoko bwawe nibwo buzaba ubwoko bwanjye imana yawe niyo izaba imana yanjye aho uzagwa niho nzagwa bahamambe nihagira ikinandukanya nawe kitarima kitari urupfu Uwiteka nyiringabo azabimore Imana itugiye neza cyane. Lucy ararahira, arahirira nyirabukwe. Aravuga ati winyinginga mabukwe, winyinginira gusubira iwacu, winyinginira gusubirayo, nago nasubirayo, nagusigane, nakubonye kwibyiringiro, wambwiye amakuru y'iwanyu, wambwiye amakuru y'Abisiraheli, wambwiye ubuzima bw'Abisiraheli, wambwiye uburyo musenga Imana, Imana ikumva, wambwiye uburyo Imana yagendanye namwe, wambwiye uburyo Imana yabagaburiye, wambwiye uburyo Imana yabatabaye, wambwiye uburyo Imana ibarwanirira, gute njyewe nasubira mu bwoko navutsemo, mu bwoko navutsemo bw'abamowabu, gute wambwira ngo nisubireyo, arangira amubwira ati nubwo napfushije umugabo, uyu munsi nkaba ndi umupfakazi, nubwo uyu munsi urenze urucyuriro, nubwo uyu munsi wacuze, nubwo uyu munsi utakongera kubyara njyewe ntabwo mbyitayeho uyu munsi icyo nitayeho nuko namaze kumenya imbaraga z'Imana yawe Imana ishimwe cyane arangije aramubwira ati winyinginga kugusiga winyingingira no gusubirayo aho uzajya niho nzajya aho uzarara niho nzarara aho uzagwa niho nzagwa bahampambe nihagira ikinandukanya nawe kitarima kitari urupfu uwiteka Imana wambwiye uwiteka Imana y'Abisirayeli uwiteka Imana y'Abayuda uwiteka Imana wambwiraga imirimo izagire gute izabimpore biba birakomeye mugambi w'Imana kumu umugira igiharamagara mu gihe gikwiriye umugambi w'Imana ku muntu ujye umukura mu muryango w'iwabo ukamujyana ahandi umugambi w'Imana ku muntu ujye usuzuguza umuntu imukuye mu cyubahiro cy'imiryango ikakujyana ahantu uzasuzugurika ariko kugira ngo Imana ikugeze aho ishaka kuzagira gute kuzakugeza Rusi uyu nguyu hari iki Imana yari yaramugambiriyemo Rusi uyu nguyu Imana yari imufite w'umugambi Rusi uyu nguyu utari warigeze ubyara Rusi uyu nguyu wari umumowabukazi Rusi uyu nguyu utari ubwoko bukwiriye yo Rusi uyu nguyu Jesire Fore Grom nyirabukwe yatinyaga gutungukana mu bwoko bw'iwabo Imana yari imufite w'umugambi uko niko nawe mwene data uyu munsi nubwo uvuka mu muryango mubi uyu munsi nubwo ubyarwa n'ababyeyi badakwiriye uyu munsi nubwo wabaye mu buzima budakwiriye uyu munsi je sire fore grome tuteje sinimene ya kware grome nubwo je sinimene ya kware grome rerevo uyu munsi nubwo umuntu akureba akabona ntukwiriye uyu munsi nubwo utari uwo kugirirwa neza uyu munsi nubwo utari uwo gukundwa uyu munsi nubwo utari uwo kubakwa ngo wubakikwe ariko najya ngo utangarize ko Imana igufite umugambi Imana igufite uyu mugambi ntabwo ikibazo ari ababyeyi bakubyara ikibazo si umuryango uvukamo ikibazo si ubwako waturutsemo ikibazo si agace waturutsemo ikibazo si ukutize ikibazo si ukore fore grome ikibazo si ukuri mugufi ikibazo si ukuri muremure ikibazo si ukuri umunyabyaha ikibazo si uko je sire fore grome uyu munsi wa nano udafite izina ahubwo je sire mire ikibazo ni umugambi Imana igufiteho Imana ishimwe cyane Lucy Imana yari imufite w'umugambi kandi umugambi Imana yari imufite wari umugambi mwiza ariko Lucy ntabwo yari azi umugambi Imana imufiteho kabone na Naomi nyirabukwe ntiyari azi umugambi Imana imufiteho uyu munsi wa none hari abantu mubana bakagutwara uko bishakiye bakakuvuga uko bishakiye bakakurwanya uko bishakiye bakarema intego zo kukurwanya bakarema intego zo kukugambana bakarema intego zo kukwicisha ariko ntabwo bazi umugambi Imana igufiteho
Imana ishimwe cyane. Uwarebaga Rusi mu bwoko bw'iwabo yavuyemo amaze gupfakara baravugaga ngo wa ntabwo ari we wabona. Ubundi yajyaga he? Ubundi yashakaga bari abagabo bibetrema ajya hehe? Ese mubamo wabu nitwari dufite abasore? Ese mubamo wabu nta bamurambagizaga? Ese mubamo wabu nta bamushakaga? Ari ku mugambi w'Imana wari uri kuri Rusi ntabwo ari kumwemera kugumana n'abamo wabo. Umugambi w'Imana wari uri kuri Rusi ntabwo wamwemeraga ushaka umusore w'umuntu wabo. Imana itugire neza cyane. Umugambi w'Imana wari uri kuri Rusi niwo watumye refore gromeshe siniminiya Elimeleki na Naomi n'abahungu be bahaguruka bagahunga inzara bagasukira mu gihugu cy'iwabo. Buriya nta kindi cyateye buriya bari uriya mugabo guhungana n'umuryango kwari ukugira ngo Imana ibone Rusi. Iyo Elimeleki adahaguruka n'umugore we iyi nzara idatera ngo bahaguruke ntabwo Rusi yazaga kwinjira muri uriya muryango. Uyu munsi nagira nkubwire ngo kubw'umugambi Imana igufiteho hari ikintu kibasha kukubaho, hari ikigeragezo kikuzaho, hari amakuba kuzaho, hari ingorane zikuzaho, hari intambara zikuzaho, hari akagambane kagukorerwa kugira ngo ushyikaho Imana ishaka kukubona. Kugira ngo ushyikaho Imana ishaka kukubona. Imana yaguhagurukiriza urugamba atari ukwikwanga, yaguhagurukiriza intambara atari ukwikwanga, yaguteza ubukene atari ukwikwanga, yaguteza abakwanga atari ukwikwanga, yaguteza abakurwanya ndetse ukimuka aho wavutse ukajya ahandi atari ukwikwanga. Imana tuteje sire fore grom kubw'umugambi wayo gusa ikishakira inzira yo kugira ngo uhaguruke mu muryango wawe, yo kugira ngo uhaguruke muri bene wawe, yo kugira ngo uhaguruke aho wabaga, yo kugira ngo uve mu cyubahiro wari urimo wegeraho Imana igushaka. Imana ishimwe cyane. Mugambi w'Imana kuri Rusi uhagurutsa Elimeleki n'umuryango we imujyana mu gihugu kimo wabo. Hari ibindi bihugu yagombaga gusuhukiramo byari bifite izina ryiza, ariko aho ngaho ntabwo Rusi yari ahari. Imana itutabare cyane. Hari abakobwa bagombaga kugendana uriya munga agasubira mu bwoko bw'iwabo bakarongorayo, ariko ntabwo bari barimo Rusi. Kandi Rusi niwe Imana yashakaga. Yashaka kumukura muri uriya muryango mubi, yashaka kumukura mu muryango w'amateka mabi, yashaka kumukura mu muryango wavutse nabi. Imana itugiye neza cyane, kuko hari icyo yari yaramubonyemo. Yari yarabonye ko muri Rusi muri we hazavamo abami, muri we hazakomokamo ubwami, muri we hari harimo imbuto y'ubwami. Kandi iyo mbuto y'ubwami yari imbuto izakorera Imana, yari imbuto izavugira Imana, yari imbuto Imana izishimira. Imana ishimwe cyane. Ihagurutsa rero Rusi ngo baragenda bafata inzira. Ijambo ry'Imana tubwira ku murongo wa 19 ngo nuko bombi barajyana bagera i Betlehemu. Ngo bagezeyo abo mu mudugudu bose ngo bahagarikwa imitima nabo abo bagore barabazanya bati uyu ni Naomi se? Mani dutabare. Hari ibintu bibiri byari biteye abagore bo muri uriya mudugudu guhagarika umutima. Icya mbere cyari kibateye guhagarika umutima, Naomi yari yaragiye afite umugabo wamuhahiraga. Naomi yari yaragiye afite abahungu bamuhahiraga, arangije agaruka ari wenyine. Yari yaragiye akiri mutoya agaruka ari umukecuru udashoboye kuzihahira, udashoboye kuzivomera, udashoboye kuzisenyera inkwi, udashoboye kuzihingira, udashoboye kuzacuruza ngo abone ibimutunga. Bahagarika umutima bibaza uburyo kibagiye kumurera nk'abarera umwana. Babonaga ko aje kubarushya, babonaga ko aje kubatera amakuba, babonaga ko aje kubatera ingorane. Imana itugire neza cyane. Icyo ni ikintu cyahagarikatse umutima abagore bo muri uriya mudugudu. Icya kabiri cyahagaritse umutima abagore bo muri uriya mudugudu, ntabwo Naomi yari aje wenyine. Naomi ngo yari azanye n'umukobwa w'umuhabukazi kandi w'umupfakazi. Batangira guhagarika umutima baravuga turiya mukobwa azanye w'umuteramwaku amuzanye mu muryango wacu gukora iki? Ibyo bintu nabyo bibahagarika umutima. Baravuga turiya mukobwa icya mbere azadutwarira abagabo, icya kabiri abasore bacu bazamurongora, uzamurongora azapfakara, uzamurongora azamutera umwako, uzamurongora ntawe azagira, uzamurongora azakenyuka. Hari igihe abantu bakujyaho impaka bagahagarikwa umutima n'uko umeze, bakibwira yuko ubuzima bwari uko bumeze, ariko nibiki hari ikintu batari bazi. Ntabwo bari bazi umugambi Imana yari ifite kuri Rusi. Imana itugiye neza cyane bene data. Imana igufiteho umugambi. Ntabwo Rusi yari umugore wo kugirirwa neza,
ntabwo Rusi yari umugore wo gukundwa na Bowazi, ntabwo Rusi yari umugore wo kurongorwa mu muryango w'Abisiraheli mu Bayuda i Betlehemu, ntabwo Rusi tuteje sire fore gom, ntabwo yari umugore gukomokwaho n'abami n'abikomangoma. Never. Hari abandi bagore mu mudugudu bagombaga kuvukwaho n'abami. Imana itugire neza cyane ngo bahagari ku mutima ku bwabo bagore baraza babahakari ariko bayibaba bahagaritse umutima. Hari igihe umuntu agwa kari mu muryango we ariko ahagaritse umutima, hari igihe umuntu agwa ikaze mu nzu ariko ahagaritse, hari igihe ushaka mu muryango abantu bagahagari ku mutima, hari igihe usura umuntu abantu bagahagari ku mutima ngo nuko ngo arangije bageze muri uwo mudugudu babahaho kuba. Bamaze kubaho kuba mu gihe Naomi yari afite ikibazo cy'uburyo azavoma, yari afite ikibazo cy'uzamwakira, yari afite ikibazo cy'uzamushajisha neza, Imana yari yaramushakiye igisubizo. Mbere y'uko ikibazo kikugeraho, mbere y'uko intambara zikugeraho, mbere y'uko ibigeragezo bikugeraho, Imana iba yaragushakiye igisubizo cyabyo. Imana ishimwe cyane. Wewe guhagarika umutima wibaza uburyo uzabaho, wewe guhagarika umutima wibaza uburyo uzatsinda intambara, wewe guhagarika umutima wibaza uburyo uzatsinda urugamba, wewe guhagarika umutima je sire fore grome wibaza imisazire yawe, wibaza imibereho yawe. Ibyo bitarabaho, Imana yagize umugambi ku buzima bwawe. Imana ishimwe cyane. Lucy ngo atangira kujya ajya guhumbahumba mu murima wa Bowazi. Uwo Bowazi ngo yari umugabo wabo wa bugufi, ngo atangira kujya ajya guhumbahumba ngo hagati y'imiba y'ingano, ngo yajya guhumba agahumba muri iyo miba. Ngo bukeye Bowazi aza kuhagira ngo ari guhumba, abaza abagaragu be ati uriya mukobwa nuwahe, yaturutse hehe, uri guhumba mu murima wanjye, ese mwamwemereye ari uwaturutse he? Ngo abagaragu nabo ngo bari baramaze kumva ineza ya Rusi yagiriye nyirabukwe. Imana ishimwe cyane. Ngo bamutekereza amakuru y'uwo mukobwa Rusi, bamubwira ukuntu ari umukazana wa Naomi, bamubwira ukuntu yagarukanye na Naomi akanga gusiga nyirabukwe nubwo yaramaze gupfakara, bamubwira ukuntu yemeye kuza muri icyo gihugu, bamutekerereza ibyiza byose by'uwo mugore Rusi. Imana ishimwe cyane. Ijambo ry'Imana ravuga ngo ineza y'umuntu imutera gukundwa, nugira neza bizagutera gukundwa. Rusi yagiriye neza nyirabukwe, ineza ye iramugarukira. Iyo ugize neza, ineza irakugarukira. Iyo ugize neza, ineza igusa uyisanga imbere. Imana ishimwe cyane. Rusi agendana nyirabukwe ntabwo yari yiteguye ko azabona umugabo muri kiriya gihugu, ntabwo yari yiteguye ko azabona umurengezi muri kiriya gihugu cyangwa umucunguzi mu yandi magambo, ariko Imana yari yamugambiriyeho ibyiza. Imana itugire neza cyane bene data. Imana ishimwe cyane. Lucy ngo atangira kujya ajya guhumbahumba ngo mu murima wa Bowazi, ngo Bowazi ngo abaza amakuru ye. Bowazi abagaragu ye bamubwira amakuru ye, ngo Bowazi arababwira ati noneho rero nkurikije ineza yagiriye nyirabukwe namusige akemera kuzana nawe, noneho mbuhaye uburenganzira mujye mumureka humbe hagati y'imiba kandi ntimukamubuze, ndetse ikindi mujye mumureka nagira inyota asome ku ntango y'amazi mwe n'umutsima rye ntakicwe n'inzara. N'ineza yagiriye umukobwa wacu. Rusi atangira kubabonye imirimo y'Imana, ngo ageze mu rugo ngo uwo munsi nyirawo ukora amazi ati wahumbye hehe mukobwa wanjye, amubwira umurima yahumbyemo. Ngo nyirawo ukora amubwira ati uwo mugabo rero ni umugabo wacu, ni umucunguzi wacu wa bugufi. Aramubwira turahirwa cyane kuko wamugireho umugisha ukaba uri guhumba mu murima we. Arakomeza akajya guhumba mu murima we. Iyo dusomye mu bice byaho bitatu ku murongo waho, duhereye ku murongo waho wa mbere, aravuga ngo Naomi nyirabukwe abwira Rusi ati mukobwa wanjye sinagushakira uburuhukiro kugira ngo ugubwe neza, nihariho Bowazi mwene wacu wabanaga n'abajabe, dore iri joro aragosereza sayiri ku mbuga bahuriraho, nuko wiyuhagire wihezure wambare umanuke ujye ku mbuga, ariko ntumwimenyekanisheho atararangiza kurya no kunywa. Amena. Yesu nashimwe. Igihe kigeze Naomi abona yuko umukwazana we akwiriye kubona uburuhukiro, abona ko adakwiriye kuguma wenyine
ngo arangije aramubwira ati none rero mukobwa wanje mbese sinagushakira uburuhukiro kuri Bowazi umugabo wacu wa bugufi uriya wahoraga uhumba mu murima abagaragwe bakoreragamo amubwira uwo ari we ariko arangije amuha condition bene data aramubwira atumva ku murongo waho wa gatatu mu bice byawo bitatu aravuga ngo nuko wihagire wiyezure wambare umanuke ujye kumbuga ariko ntumwimenyekanisheho atararangiza kurya no kunywa amena mani tugiye neza cyane amubwiye ijambo ryiza ariko agerekaho condition aramubwira ati banza ugende wiyuhagire wihezure wambare neza nurangiza umanuke icya kabiri ntumwimenyekanisheho atararangiza kurya no kunywa imana ishimwe cyane rusa arabyemera rusa aramanu ariyuhagira aricyo mu buryo bw'umwuka twakwita kwihana twakwita kwihana mu buryo bw'umwuka uku kwiyuhagira kwihezura n'ukwihana ukisubiramo ukavuga ngo ese ndakwiriye ese ndaboneye ese ntaho nagenze nabi ese ntaho navuze nabi ese ntaho nakoze nabi ese koko nkwiriye umugisha w'Imana ese nkwiriye gutabarwa n'Imana ese nkwiriye kugirirwa neza n'Imana Imana itugiye neza cyane iyo uyu mugore Rusi aza kumanuka tumva inama za nyirabukwe atagandukiye nyirabukwe ngo amanuke yiyuhagiye ngo amanuke yambaye neza ngo amanuke yihezuye Bowazi wende yazaga kunukira Bowazi akamwanga Imana itugiye neza cyane ngo Rusi agandukira nyirabukwe Rusi yumvira nyirabukwe arangije ariyuhagira arihezura arambara aramanuka kandi agezeyo akomeza kwita ku ijambo nyirabukwe yamubwiye ngo ntumwimenyekanisheho atararangiza kurya no kunywa Imana itugiye neza cyane bene data hariho amahirwe ya kabiri hari amahirwe umuntu ajya abura hari amahirwe umuntu abura akavukira mu muryango mubi akavukira mu muryango utazi Imana agakura atazi Imana akavukira mu muryango ufite ibyaha byinshi akavukira mu muryango ufite amateka mabi akavukira mu muryango ufite umwuka w'ubuja akavukira mu muryango ufite izina ribi akavukira nange navutse mu muryango utafite izina ryiza nange navutse mu muryango udafite amateka meza ariko uyu munsi wa none ndashima Imana kuko yampinduye uwo amateka mazima ndashima Imana ko yampinduriye uburyo ndashima Imana kuko yankuye muri uwo muryango ikampindurira uburyo ndashima Imana abawubyirukiyemo babyirukiye mu bigirwamana babyirukiye baterekera babyirutse babandwa babyirutse refore grome baraguza iyo bagiraga ibibazo bazi ko ubuzima ari ukuraguza icyo kintu cyatumye tubura abantu benshi muri famiye ariko uyu munsi ndashima Imana kubanganye gutya ntaraguza kubanganye gutya ntaterekera kubanganye gutya hari ibyaha byo mu muryango wanjye niyambuye navuyemo kubw'imbabazi z'Imana Imana ishimwe cyane uyu mugore Rusi ngo agenza nkuko nyirabukwe yamubwiye ntiyanyuranye ukubiri na nyirabukwe aramanuka ajya ku mbuga ya Bowazi aho bahurishirizaga ingano ngo Bowazi amaze kurya no kunywa ngo arangije araryama arasinzira Rusi nawe ngo agenda buhoro buhoro ngo yorosora ibirenge bya Bowazi ngo aryama ku birenge bye Rusi ngo akanguke yumva umuntu uryamye ku birenge bye aramubwira ati yewe muntu urinde uryamye ku birenge byanjye Rusi aramusubiza ati ni umukobwa wawe Rusi kandi uri umucunguzi wacu wa bugufi ndakwinginze orosa umuja wawe Imana itugiye neza cyane Bowazi akimara kubyumva yibuka ineza yuriya mwana w'umukobwa kuri nyirabukwe ngo arangije aramubwira ati mukobwa wanjye humura ryama buke nibucya usubire kwa nyoko bukwe nanjye sinzaruka nakugiriye ibyo usabye Imana itugiye neza cyane iyo ukomeje gusoma aya magambo usanga ubona ko Rusi Imana yaje kumugirira neza Bowazi ngo arabyuka amuhereza sayiri amuhereza n'ingano
ngo arangije aramubwira ati noneho rero ikorere ushyire nyoko bukwe umukobwa arata ageze imbere agira bukwe nyirakora amazi ati byagenze gute mukobwa wanje Rusi amutekerereza ibyabaye byose n'amagambo Boazi yamubwiye ngo arangije aramubwira ati noneho rero icecekere utuze ndabizi neza ntabwo ari buruke atakoze ibyo akubwiye ngo Boazi nawe muri icyo gitondo ngo aragenda hagara mu mayirabiri mu mahuriro y'inzira ngo hagarika abagabo muri uwo mudugudu ngo arabicaza kandi ngo muri abo bagabo hari harimo umugabo mucunguzi wa bugufiya ari wagomba gucungura Rusi ngo arangije abatekereza ibya Naomi ababwira uburyo yagarutse akagaruka nta mwana afite ndetse nta n'umugabo afite arangije abwira ati none rero birakwiriye ko tugura isambu ya Naomi kandi tukayicungura ngo umugabo arangira avuga ati ndayigura arangira amubwira ati nuko rero umuntu ukwiriye kugura isambu ya Naomi kandi akagura isambu nyakwigira anakwiriye no gucikura nyakwigendera akayigurana n'umukobwa we Imana itugire neza cyane ngo umucunguzi wa bugufi ngo abyumve atekereza ku bwoko bwa Rusi asanga ubwoko bwa Rusi ni ubwoko bw'ibivume asanga ni ubwoko bubi asanga ni ubwoko budafite umugisha asanga ni ubwoko budakwiriye arangije aravuga ati sinkwiye kwiyangiriza ikiragano cyanjye ngo arangije ngo akwetura ngo inkweto mu birenge bye nk'uko umuhango wabo wari uri ngo zihereza Boazi imbere yabo bagabo ngo kibe ikimenyetso cy'uko amuhaye ububasha bwo kugura isambu ngo kandi akayigurana n'uwo mukobwa nguko uko Boazi yacunguye Rusi akamugira umugore we iyo ukomeje gusoma ijambo ry'Imana usanga Rusi ngo yaramaze kuhagera abyara umwana w'umuhungu amutera inda abyara umwana w'umuhungu uwo muhungu amwita Obedi Obedi nawe ngo amaze kuvuka ba bagore bari barahagaritse umutima ku bwa Rusi na Naomi ngo baragenda ngo baterura wa mwana imbere ya Naomi ngo baramuririmbira ngo batangira kumwaturaho umugisha babwira Naomi aturahiriwe ubwo umukazana ugukunda Rusi ari ukubyariye umuhungu batangira kumuvugaho ibintu bikomeye batangira kumwaturaho ibintu bikomeye Imana ishimwe cyane Hallelujah. Nuko Lucy uwo mwana Obedi yabyaye ngo Imana nawe imuhe umugisha bukeye ngo niwe wabyaye Yesaya Yesaya nawe Imana imuhe umugisha niwe wabyaye Dawidi mu rubyaro rwa Dawidi niho havuyemo umwami ukomeye nanone bitaga Salomo muri urwo rubyaro rwa Rusi niho haturutse Yesu intare yo mu muryango wa Yuda Imana ishimwe mu gisekuru cy'umugore w'umunyamahanga mu gisekuru cy'umugore refore grome uwavukaga mu bwoko budakwiriye mu gisekuru cy'umugore utari kuzamenyekana utari kuzagirwa imbabazi ngo arongurwe muri buriya bwoko havuyemo umwami Yesu abanyirakuru w'igisekuru cy'ubwami Imana ishimwe cyane bishatse gusobanura iki rero bishatse gusobanura yuko aho wavukiye sihuzaba aho washatse sihuzaba Imana itugire neza cyane ubuzima wabayemo ubuzima wavutsemo ntabwo ariyo karande yawe siyo gakondo yawe hari indi gakondo Imana iguteganyirije uyu munsi Rusi akimara gupfa karabona ko byarangiye yabonabonaga yuko nagira muri icyo gihugu nta byiringiro afite ko azahabonera umugabo uyu munsi nawe hari ibyiringiro watakaje hari ubuzima urimo hari umuryango wavutsemo ukumva ko udashobora kubona undi muryango muzima hari uburyo wakuze ukumva ko hari aho utagera hari ubuzima urimo ukumva ko utagirwa neza n'Imana ariko yangubwire ngo Imana yatabaye Rusi Imana yarengeye Rusi Imana yasubije ijambo n'agaciro uyu mukecuru Naomi niyibasha kugusubiza agaciro wa mubyeyi we uyu munsi Naomi yari yarabaye incike kandi ari umupfakazi ariko Imana iramwibuka imuhera umugisha ku mwana atabyaye Imana itugire neza cyane aba umuntu ukomeye ngira ngo amusuzwe muri uriya mudugudu n'uwamurebaga nk'ugiye gupfa nk'incike ntabwo ngiye kumusuzugura uyu mukazana we Rusi nawe ubwigunge n'ubwihe bamubonagamo ngira ngo byararangiye yitwa umuntu ukomeye mu mudugudu wa Yuda tugiye gusenga Imana birashoboka ko uyu munsi nawe ushobora kuba uri umuntu wavutse mu muryango udakwiriye nk'uwo Rusi yari yaravutsemo birashoboka ko wakuze mu buzima budakwiriye nk'ubwo Rusi yakuriyemo birashoboka ko hari ubuzima winjiyemo
burangije wari ubutegerejemo umunezero ariko birangira umunezero ubuze birashoboka ko uyu munsi harabo wari wiringiye ariko nyuma yaho bakagushiraho harabo wari wiringiye uyu munsi ukababura hari ibyo wari wiringiye umunsi wakuweho uyu munsi harabana wari wiringiye bagukuweho hari umugabo wari wiringiye gukurwaho hari umugore wiringiye gukurwaho hari inshuti wari wiringiye zigukurwaho hari abavandimwe wari wiringiye bagukurwaho wari wiringiye diploma yawe yikurwaho wari wiringiye refore gromeshe sinimini ubwoko bwawe bukurwamo nagira ngo utangarize yuko uyu munsi nubwo ubona ubabaye uyu munsi nubwo ubona wigunze haraho hana yageze haraho Naomi yageze aravuga ngo munyitira iki Naomi ko nitwa Mara kuwite akankoreye ibisharira yari mu rwego rwo kwiyeba no kwigunga yari yumvaga ubuzima bwararangiye ariko nagiye ngubwire ngo aho ubuzima ubona burangire ni bw'Imana bugiye gutangirira aho ubona ko bikomeye ni Imana igiye gukorera ibyiza aho ubona ko utakigira ijambo ni Imana igiye kugwera ijambo aho ubona ko ugiye gupfira nawe ukabona ko ari ugiye gupfira ni ugiye gukirira aho ubona urugamba rukomeye rutazarangira aho niho rugiye kurangirira Imana ishimwe cyane Ese uyu munsi ufite ibyiringiro nagira ngo baze mwene data uyu munsi ufite ibyiringiro byuko igisekuru cyawe Imana yagihindura ufite ibyiringiro byuko ubuzima bwa Imana yabuhindura ufite ibyiringiro ko uyu munsi ra Imana yakugira umuntu ukomeye ufite ibyiringiro ko uyu munsi Imana jesire foregome yaguha amasaziro meza nubwo wabonaga nta yahari ufite ibyiringiro ko uyu munsi Imana yaguha umuryango ufite ibyiringiro ko uyu munsi wa none Imana yaguhindurira izina ufite ibyiringiro ko uyu munsi Imana yaguha icyicaro ufite ibyiringiro ko uyu munsi yagukura mu bukode ufite ibyiringiro ko uyu munsi yaguha akazi ufite ibyiringiro ko uyu munsi yagutunga ufite ibyiringiro ko uyu munsi uwiteka Imana ya guhira kuruta ubwa mbere nyemerera ugire kwizera dusenga Imana ishimwe cyane kandi Imana iha umugisha umuntu wese waneza amatwi akumva ubutumwa bwiza gusa nkwifurije guhirwa nkuko uyu mugore Rusi yahiriwe agahindurirwa amateka agahindurirwa umuryango agahindurirwa izina kandi akaba nyirakuruza w'abami ndetse mu rubyaro rwa mu rukiryirwe niho haturutse umucunguzi wacu Yesu Kristo Imana ibaha umugisha turagushimye uwiteka Imana ikomeye Imana nzima Imana y'imbabazi Imana y'urukundo Imana yahindura amateka Naomi ndetse na Rusi igahindura Rusi ubwoko bukomeye ikamuhindura kuba nyirakuru refore grome w'abami n'ibikomangoma ikamugira umwe mu muryango w'abayuda mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti atarabikwiriye ntabwo Rusi yari umugore wo kugirirwa neza dukurikije igisekuru cye n'umuryango yavukagamo ntabwo yari umugore wo kurongorwa mu bayuda ntabwo yari umugore wo kurongorwa na Bowazi letute je si refore grome che siniminia kandi dutekereje gusharirirwa k'ubuzima Naomi yari yarahu uye nako ubwo abagore bamurebaga ngo bagahagari ku mutima akigera muri uriya murwa ugarutsemo nabwo babonaga hari ibyiringiro bikimuriho nabwo babonaga hari ibyishimo azongera kugira ariko kubwo umugambi mwiza wari umufiteho kubwo umugambi wari ufite ku mukobwa Rusi byatumye refore gromeshe siniminia Naomi nawe asaza neza icyubaro nikihabwe je si refore grome izina ry'Uwiteka Imana nyemerera rero umubyeyi wumvira ijambo umugabo wumvira ijambo umusore n'umukobwa wumvira ijambo umuntu wavutse mu bwoko bubi cyangwa waturutse mu muryango mubi cyangwa uyu munsi wari uriho nabi umuntu utari ugifite ibyiringiro wuri bwumvira ijambo reka rimusubize mu imbaraga reka rimusubize mu intege reka rigira rimukura naho rimushyitsa reka rimwubake letute je si refore gromeshe siniminia yongera agira ibyiringiro yongera yumva inkomezi mu izina rya Yesu yongera imubera igitsika mutima letute je si refore grome le refoshe siniminia kuwa kandi naryizera uwiteka nyiringabo rimugeza ushaka kwagera nuko umugambi wawe mwiza usore ku muntu wese uri buryumve bisabye Imana mu izina rya Yesu amena amena amahoro y'Imana bane namwe bene data murakoze naho ubutaha Yesu abaho umugisha nagira ngo rero mbahe nimero zanjye za telefone ku muntu waba ukeneye kugira icyambaza cyangwa se ku muntu waba ukeneye gusengerwa nabwiye ko ndi umupasiteri ndi umuhanuzi kazi ndi umukozi w'Imana twaganira muri byinshi biturutse ku bibazo waba ufite ukwiriye kumbaza Imana iguha umugisha nimero zanjye ni 0783 82 96 00 ndasubiramo nimero zanjye ni MTN 0783 82 96 00 mbarizwa i Kigali Yesu aduhane umugisha murakoze cyane.